Aha ni ikuzimu mu rubanza, aho uhanirwa ibyo watumwe utakoze neza, cyangwa ugahemberwa ibyo wakoze neza watumwe ku isi. Mbere y'uko tugucira urubanza, ugeze ku isi wiswa ayahe mazina? Inyoko yogamo. Ceceka, gabanya urusaku, hano ikuzimu ntabwo dusakuza. Mbwire, ugeze ku isi washikiye mu kahe gace? Mu Buraya, mu Budage, muri Otirishe. Kuki wageze ku isi ukagira ubwoba, ntukore akazi twagutumye? Nabonaga abasirikari bikoreraga ibibunda biremeye, urukumva ndavuga wapi, ntiwoya. Niba warashakaga kwihisha, kuki utihishe mu mazi? Amazi ntabwo akinishwa. Mbere y'uko urubanza rutangira, tubwira amazina wavuye hano witwa. Twayisaniwe. Ayo si amazina, vuga amazina yawe. Habiyaremye Jean Pierre. None ibyo twagutumye warabikoze? Wapi. Jean Pierre, ko twagutumye ku isi kugumura urubyiruko, nyuma y'uko ugize ubwoba wahise ujya kwihisha he? Ku mukire bajya bitari ikirobasi, buriya ngiye mba nanarapfuye yaba ntazi icyo gukora. Ushatse kuvuga ko tudahari wabaho? Walahi. Ubwo rero tugiye kugusubizayo tugutererane. Ceceka, urakeka uwo rikirosi yaza kuba adahari wari kwerekeza hehe? Mba narakomeje za China, gakomeza ahantu wajya bita za Yapani, Japani. Urabizi neza ko hano ikuzimu ariho wavukiye, ari naho ugomba kuzatura ubuziraherezo, ariho gakondo yawe iri? Kabisa, hano turi, hano wicaye niho gakondo zanjye z'abasogokuru ba nyogokuru niho ziri. Mu bantu miliyoni 100 twagutumye kuyobya, wayobeje bangahe ku isi? Batatu. Cecekaho. Okay. Batatu bonyine, nta wundi? Arahari, ni umusaza w'umukaka za erisede. Uwo musaza yakoraga iki? Ni umusaza w'umufundi kabisa, ni umufundi w'umusharupanzi. Umuntu wa mbere wahereyeho uyobya yitwa nde, kugira ngo twumve ko utatubeshya? Nta nubwo nzi n'isura ye, nta nubwo nzi n'uko asa. Bambwira ko yagiye muri Kongo, none yagezeyo arahitwa za diyare tu avamo roho. Ariko wowe waje gukina comedy hano ikuzimu. Ubundi rikirose mwari mubanye gute ku isi? Fo yari faka. Ubu rero tugiye kugusubiza ku isi ujya kuzuza inshingano zawe. Nugaruka utarabikoze, uzakubitwa inkoni 1000. Toka, fuck you, genda, uri igicucu, uri n'ikirezi.